Ibihe byiza nshuti bakunzi ba Remigo TV mukomeje gukurikira ibiganiro byayo aho muherereye mu bice bitandukanye by'igihugu. Tugeze muri wa mwanya w'inkuru n'ibitekerezo ngiyewe ubasuhuza kandi baha ikaze ndi Innocent Muvunyi. Uyu munsi mu mwanya w'inkuru n'ibitekerezo Remigo TV yanyarukiye ku musozi wa Kigali ahororerwa amafarasi n'ubworozi bukora bavuga ko butaramenyerwa n'abanyarwanda benshi, ariko kandi haborora aya mafarasi bavuga ko bishobora guteza imbere ubikora cyane bishingiye ku mirimo aya matungo y'amafarasi akora. Iyo mirimo harimo gutwara ibintu ndetse n'abantu, hakazaho kandi n'ibijyanye n'ubukerarugendo. Gusa abakora ubworozi bakavuga ko insinzi bagihura nazo nk'abanyarwanda benshi ntago barasobanukirwa n'ubu bworozi bw'amafarasi. Reka Florence Hakizwera tubwire uko byifashe. Aha ni mu Kigali hororirwa amafarasi, aha naho bigishiriza, iyindi ho yitwa Zoro mu mazina abazita. Nubworozi bigaragara nk'aho utamenyero cyane mu Rwanda, ariko abamaze kumenya barazisura bakanamenya ibyiza byazo. Turaganira n'abakora ubworozi batubwire byinshi kuri ubwo bworozi. Ubworozi bw'amafarasi ni ikintu kitamenyerewe mu Rwanda, nyamara hari benshi baba bifuza kumenya niba ayo matungo abaho koko, cyane ko avugwaho byinshi mu mateka nk'aho yagiye yifashishwa cyane cyane mu ngendo cyangwa ku rugamba. Ubu bworozi haraho bugikorwa hirya no hino ku isi, ariko ku mpamvu zitandukanye cyane cyane zirimo iz'ubukerarugendo. Mu Rwanda naho ubu bworozi haraho buri. Bamwe mu makora ubu bworozi bavuga ko umuntu kugenda ku ifarasi abanza kubyiga, ngo barabyigisha rero, kandi hari na benshi baba bashaka kubyiga gusa ngo bahera ku myaka 7, nyamara ariko 70% by'ababasura ngo ni abazungu, nk'uko bisobanurwa na David Ikuta umaze imyaka 3 azororera mu Rwanda ku musozi wa mu Kigali. Avuga ko kubera zitaragira henshi mu Rwanda, ibi ngo wabikora bikanaguteza imbere. Arabivuga mu rurimi rw'Ikinyarwanda nubwo ari umunyakenya. Waraza ariko impamvu bakeshi ni members, tufite members benshi cyane rero batangiye kwishaka kwigisha kutangira imyaka irizirindwi kutakomeza. Hari abantu bakeka ko bihenze, wenda akaba ariyo mpamvu bataza cyane. Ntabwo ari guhenda, ntabwo ari natuhenda kabisa. Ariko ukaza kwa mbere turakwigisha tu, ntabwo ari guhenda wapi. Abenshi bavuye muri 50% ni bazungu, almost 70% ni bazungu cyane. David, iyi si business yabikomeye cyane mu Rwanda, urebye umuntu ashobora kuyikora ikamuteza imbere. Yego, ni impamvu mu Rwanda n'amafaranga n'amashovani nazirimo, amafarashi nazirimo menshi. N'amashovani nazirimo, n'izi mashovani za mbere kuzana mu Rwanda. Noneho utubwiye, noneho uretse abazungu, abanyarwanda by'umwihariko bo bwabo, ubona bafite umutima wo kuba basura ibikorwa nk'ibi? Yego, nagaragara wese cyane. Aho ubona abantu baraza kora fans, bakazana abana, bakazana ku ifarashi, bakayishimisha, tufite na barbecue banga, tufite na garde, abana baza tufite trampoline, abantu benshi bazana abana, bakayishimira n'abantu bakuru, famiye, bakazana abana bakagera ku ifarashi. Nagaranga gusa tufite n'ahantu tuyatembera mu ishyamba mera neza, kureba views za Kigali. Abantu benshi bakazanga aha, bakavuga kutembera ahantu, bakajya kugenda ahanga kuri arena, tushaka kugenda kutembera ahantu kure, tukajya tukabatembereza muri nice views. Harimo Kigali tuve n'ahantu heza cyane, ushobora kubona mu mujyi wa Kigali hose. Sibomana Jean Paul ni umunyarwanda wigishijwe gutwara ifarasi, anabyigisha abandi. Aravuga ko uko iminsi igenda ishira abantu bagenda bitabira kwiga gutwara ifarasi. Mu kiganiro kigufi tugirana turi kuri izo farasi, aratubwira iby'ubu bworozi butamenyerewe mu Rwanda. Gusa anavuga ko ikibazo cy'umuhanda uzamuka ku musozi wa Kigali ariyo mbogamizi ikomeye bahura nayo. Nitwa Sibomana Jean Paul. Jean Paul, hanyuma tugusanze hano nawe muri ubu bworozi ukuri kibundi? Njyewe hano icyo nkora, ntwara amafarasi tukanayatoza. Yego. Mubona atari ibintu bigoranye se cyane nko ubworozi butari busanzwe bumenyerewe mu Rwanda? Yego, ntago byoroshye yabukiye abona bwa mbere, ariko ntago nanone ari ibintu bigoranye cyane. Iyo umaze kuyamenya, iyo umaze gutozwa ukayamenya, ubona ari ibintu byiza, ntago biba bigoye rwose. Ukurikije umubare w'abantu mugenda mwigisha, mubona bigenda bizamuka, bagenda biyongera bashaka kuvuza ngo mwigishe? Yego, hari abantu rwose biriyongera, hari abaza bari bakagura ikarita bakaba abanyamuryango,
hari nabandi baza basanzwe b'abanyarwanda n'abazungu bose bavanze tukabigisha kandi biragenda nta kibazo aho mubigisha mu gihe kingana iki kugira ngo umuntu abamenye kuyobora no gutwara ifarasi urebye bifata biturwa no kuno umuntu afata mu mutwe bashaka kuyiga na meza abiri ukabumaze kumenya gutwara nta kibazo mbese biterwa nawe uko ufata mu mutwe wawe nta gihe ushaka no kuyiga n'ibyumweru bibiri ukabumaze kumenya gutwara kuko nange nayize igihe gitonya ariko ndabona ko maze kumenya kuyitwara tujye mu buryo bw'ubukungu urabona akangaka ari akazi gashobora gutuma umuntu akira pe agatera imbere yego ariko ntago mu Rwanda byari byamenyerwa cyane cyangwa se byari byatera imbere urebye nibimara kuba nka company nyinshi zibikora byashoboka ariko ubu ngubu nyine rana biracyari hasi ho gatoya ntago byari byazamuka ariko bizashoboka ndabyizera abantu benshi mubona bitabira nabahe ndavuga mu kigero niba ari abagore abagabo abasore cyangwa abana gutyo umuntu ari bandi bitabira cyane urebye bose baritabira ariko cyane cyane abasore nta kibazo bose baraza urebye abafite umubare munini n'abasore icyo mbona impamvu batari babyitabira ntago bari babimenya ariko ndabona uko bigenda bucya bigenda bizamuka ndabona abanyarwanda baza buke bukeya ariko bazabimenyera ndabibona ko bishoboka wenda dusoza nta nk'izenzitizi mwaba mugira kugira ngo iyi business yanyu igere aho igomba kugera inzitizi tugira ni ukuba ari umuhanda si mwiza cyane ariko ndumva ari icyo umuhanda nicyo wenda gishobora kuzaba turasaba ko bawudutunganyiriza tukabona abakiriya uretse amafarasi agaragara muri iki cyanya cy'ababorozi bo ku musozi wa Kigali banahororera indogobe amatungo yose atamenyerewe mu Rwanda amateka yerekana ko yakanyujeho mu bihe iterambere mu migenderanire ndetse n'urugamba bitari byakageze aho bigeze kuri ubu nyamara n'ubu hari aho akigaragara cyane cyane mu bihugu by'ubutayu kuko aya matungo abasha kuhagenda ku buryo bworoshye bitewe n'imiterere yayo ntibyakorohera ifarasi kugenda mu muhanda ugezweho wa kaburimbo uburyo bwo kuzitwara nubwo butagorana cyane bigaragara nkaho zifite ubwenge bwo kumvikana n'abazitwaye kuko zishobora kwihuta cyangwa kugenda buhoro mu bimenyetso ugenda uzereka cyangwa uzumvisha Fulgence Hakizuwera Lemigo TV arakoze cyane Fulgence Hakizuwera wabashije kutugerera harya ku musozi wa Kigali hakorerwa muri ya bworozi bw'amafarasi tutse ko muri uyu mwanya w'inkuru n'ibitekerezo namwe mugiramo uruhare mutwohereza ibyifuzo inyunganizi no kwandika ijambo Lemigo mu gasika kanya mukandika ubutumwa mukabwohereza kuri 5544 icyo gihe ubutumwa butugezeho turabusoma niba arabashaka ko tuzanyarukira aho mukorera tukareba ibyo mukora tukabitangariza abanyarwanda bakurikirana Lemigo TV nta kibazo rwose njyewe rero mwari kumwe muri uyu mwanya ndi Innocent Muvunyi reka mbashimire mbifuriza kandi kuza gukomeza kunogerwa na gahunda za Lemigo TV.